Shalom. Ndabasuje mwese mu izina ry'Umwami Yesu kuri uyu munsi yaduhaye kugira ngo tunezererwemo. Twunguke kumenya dusobanukirwe twaguke twubakike. Nk'ubugingo twahawe twahuje nabwo abari bwo bwonyine bwima mu buzima bwacu. Kuko nta n'ubundi buzima buhari butari ubwo buzima bushya twahawe twashyikirijwe twagejejweho n'Umukiza Yesu. Hari ubuzima bumwe gusa butari igitekerezo rusange cy'uko dufite kubaho rimwe ubundi tukipfira, si ibyo. Ndi kuvuga ubuzima bumwe bw'umuntu n'Imana aho bunzwe akaba ari bwo bwonyine bubabwaho abantu babaho kandi bukaba butagira iherezo. Torero ntirirahishurirwa ngo rimenye ko hari ubuzima bumwe gusa kandi ubwo buzima butazatangira ahubwo bwatangiye umuntu abwinjiramo igihe avumbuye amenya yishuriwe asobanukiwe Yesu Kristo nk'ubugingo bwacu. Ko atari ibintu bizaza ahubwo ari ibintu byaje, ko atari ibintu tuzahura nabyo ahubwo ari ibintu twahawe uyu munsi dufite bishoboka kubibaho, nibura dutangira dusogongera tugenda tujya imbere kurushaho. Yesu rero avuga ko hari ikintu cyamuzanye kandi muri icyo cyamuzanye nk'uko twabibonye nuko mu by'ukuri uwe yabonaga abanyabyaha haho ari abarwayi bakeneye muganga. Twabonye ko ari we muti, akaba umuganga kandi akabavura mu buryo bwihariye kuko yisangiza abavura, kuko nibwo buryo bwonyine yabavura ni ukwinjira muri bo ubwo nabo bakabinjiwemo nawe. Ibyo dukunda kuvuga Kristo muri jye nanjye muri Kristo, ndetse nawe ubwe nibyo yahamyaga avuga yuko tuzamenya ko turi muri we natwe tukamenya ko ari muri twebwe. Ubu bwinjiranemo bwimbitse budafite aho buhuriye n'ikindi kintu icyo ari cyo cyose wageranya nacyo ku isi. Union cyangwa marriage, mariage yari ishusho yoroheje cyangwa y'umubiri ishobora kwereka such kind of union, urwo rwego rw'ubumwe twavugwagaho. Biravuga ngo babiri bazahinduka umubiri umwe, n'icyo gitekerezo cyarimo ko twebwe itorero na Kristo bahinduka umwe, banje nawe duhinduka umwe na Kristo Yesu. Aho utavuga ngo ni babiri cyangwa batatu, aho ubona umuntu umwe, nyamara abari babiri, abari batatu, abari bana, abari batanu, abari batandatu, reka mvuge umubiri wose wa Kristo twese tugahinduka umwe muri we, wakaba umutwe tukaba ingingo zigize uwo mubiri. Ibi rero ni ibintu bidasanzwe kandi by'icyubahiro, kuko dukwiye gusobanukirwa ko nta kintu kiruta ikingiki twakorewe, nta kiruta ikingiki tuzakorerwa, ahubwo iki twakorewe nicyo kizamenyekana, nicyo kizakura, nicyo kizakuzwa. Kivugwa mu materme bikoresheje izindi ayandi magambo ariko ari gushaka kuvuga icyo kintu kimwe, kuko kigomba kugera ku ndunduro yacyo ari ryo herezo n'agasongero k'iki kiragano turimo.
So Yesu avuga iki rero mu gice cya 10 mu gice cya 2 umurongo wa 17 yavuze ngo Yesu abumvise arabwira ati abazima si bo bifuza umuvuzi keretse abarwaye. Na agace gakurikiraho karavuga ngo sinazanywe no guhamagara abakiranuka keretse abanyabyaha. Iyi nayo ni ingingo ikomeye, sinazanywe no guhamagara abakiranuka keretse abanyabyaha. Mu yandi magambo ari kuvuga ngo yaba barakiranukaga sinari no kuza kuko ntacyo nari nzanywe nacyo, nta kintu cyari gihari cyo gukora, ariko nubundi naje mbizi ko nzanywe n'abanyabyaha. Ndagira ngo mwibuke kuba umunyacyaha cyangwa abanyabyaha. Hano anabivuga ntugire ngo yavugaga yuko Lewi ariwe munyabyaha n'umukoresha w'ikorera bo munyabyaha, hanyuma abakiranutsi bakaba bari kumubaza ibibazo cyangwa abo bari kubaza ibibazo abigishwa be bitwa banditsi. Oya, ubwo yabishyiraga muri rusange kuko nabo ubwabo bari abanyabyaha bakeneye umukiza. Impamvu ni nta bundi bukiranutsi bwari buhari twashobora guheshwa n'amategeko cyangwa ubundi buryo bwose. Icyakora abo bibeshyaga ko biciye mu byo bubahiriza n'ibyo bazi n'ibyo bibwira aribwo butungane n'ubukiranutsi bashakaga, nyamara Kristo yababonaga nk'abanyabyaha cyangwa se abarwayi byite gutyo. Gusa anakoresheje ijambo abanyabyaha mu rwego rw'uko bari bavuze ngo bari abanyabyaha kucyasangira nabo. So agerageza kubashyirira mu rurimi bumva, aravuga ati sinazanywe rero no guhamagara abakiranuka niba ari icyo mwashakagaho ngo nye mu itsinda ry'abakiranutsi hanyuma abanyabyaha tubareke. Iki kwari no kwibaza, ubundi abakiranutsi bari b'icyo gihe nabahe? Ubukiranutsi kuri standard ku rwego rw'ubumana bwari buhari koko? Kristo niwe gukiranuka kw'Imana, nawe wenyine wari uhari, nta bundi bukiranutsi bwari buhari including ushyizemo nabo bose bari kuvuga. Icyakora Yesu ari kubabwira ngo mumenye yuko nimubona ndi kureba abanyabyaha nyine nicyo cyanzanye, nimwe mu mpamvu ntabwo nazanywe rero no guhamagara abakiranuka keretse abanyabyaha. Now niba rero muri kumbona n'abanyabyaha, ndi gukora umurimo wanjye, ndi kuzuza icyanzanye, ndi kuri misiyo, ntabwo natandukiri, nicyo cyanzanye, nicyo ndiho, ndi gukemura ikibazo, ndi kuvura, ndi gukora akazi, ndi kuri misiyo yanjye, ndi gusohoza ibyanzanye. Aya niyo yari amagambo ya Yesu ashimangira kandi ahishura icyo yagombaga gukora. Kuki atari guhamagara abakiranuka? Icya mbere, ntabari bahari. Sari gushaka kubabwira ati rwose mu yandi magambo, ntimureba abo mwiri kwita abanyabyaha, namwe ubwanyu muri abanyabyaha, ya mwari muzi ko nazanywe nawe. Nta mukiranuka bahari. Mwebwe muri guca urubanza, urumva icyo gihe barimo bacira urubanza ko asangiye n'abanyabyaha, batanumva impamvu, batasobanukiwe, mu bujiji, mu kutamenya. Ariko ubwo bumvaga bari mu kuri, hanyuma ukuri kuri kuvuga no kubabwira luke nta mukiranutsi ndi kubona hano, ahubwo murahirwa kuko naje guhamagara abanyabyaha, ubwo namwe murimo. Ko nta muntu ukiranuka wumva ibyo gukiranuka nk'uko Kristo yabyumvaga, nk'uko yari ari. Ikindi yasobanukirwaga ikibazo cyatewe n'iki, igisubizo ni ikihe. So nta mwanya yari afite rero wo guta acimaza ku byo atazi nk'uko benshi babikora. Nk'iki gihe barabikoraga, n'ubu benshi barabikora. Yari umuti, yari muganga, kandi yavuraga mu buryo bwihariye. Urumva ari kubabwira Luke, nzanywe no gukemura nyine ikibazo gisanzwe gihari. Mwarakinaniwe, cyarabananiye, ni ibintu bibarenze, ahubwo icyo mushoboye no guca urubanza. So njye nazanywe no guhamagara abanyabyaha. So ntabwo naje guhamagara abakiranuka keretse abanyabyaha. Kandi kubahamagara kubera iki? Kugira ngo abakure mu bunyacyaha bwabo, abagire mu bukiranutsi bwe afite. Uyu niwe wari uyu yagombaga guhindura abanyabyaha abakiranutsi. Niwe waje nka Adamu wa kabiri, Adamu wa nyuma, umuntu wa kabiri
uyu akaba abizi neza ko umuntu umwe yateye bose ko baba abanyabyaha. So yari abizi ko none hari we muntu wenyine uje gutera abantu bose kuba abakiranutsi. So kuba yaravuze rero ko ahamagara kandi ko ataje guhamagara abanyabyaha aba abakiranutsi, yari abizi ko umuntu umwe yabateye bose kuba abanyabyaha, bityo niwe uje guhamagara abantu. Now iyi ni imvugo akoresha guhamagara, si uguhamagara nko guhamagara kuvuga ngo yewe yewe, ahubwo ni ugushaka, ni to call them into righteousness, ni ukubinjiza mu bukiranutsi, ni ukubasohora mu bunyacyaha akabinjiza mu bukiranutsi. Uri kubibona, naje kubahamagara, naje kubakura, si ari gukoresha iri jambo, naje kubakura mu bunyacyaha mbinjize mu bukiranutsi. Bumva ari kuvuga misiyo ye kandi ari kwerekana ko ari ufite ububasha n'ubushobozi bwo kubikora, kwimura abantu mu bunyabyaha byabo bwa bakabashyira mu bukiranutsi. So ari kubabwira understand, musobanukirwe iki kingiki ari cyo cyanzanye, sinazanywe n'abakiranutsi rwose at all. Ikindi mwebwe ubwanyu nimufite ubushobozi bwo gufata aba banyabyaha nyine ngo mahindura abakiranutsi, ejo mushoboye no kubacira urubanza, so mureke nkora umurimo wanjye kuko ni njye nyine ufite ububasha bwo kubikora. Sinazanywe no guhamagara abakiranuka keretse abanyabyaha. Mwibuka ubunyacyaha ni iki? Ubunyacyaha kwari uguhusha intego, guhusha intego mu itangiriro ko tubona bitiranyije n'abo bari bo, banze kwemera icyo Imana yabita agacyo, bemera ijwi ry'inzoka, icyo inzoka yavugaga. Ni iki yababeshye? Inzoka yarababeshye ngo, inzoka yababeshye ko Imana yababeshye ko hari ibintu bakinga, ko nibarya ku rubuto bazashobora gusa nayo, kandi Imana yari yabaremye mu ishusho yayo, ndetse rwose yari yishushanyije nabo, bari mu ishusho y'Imana, bari bafite ubutware bwose, bari bafite ubushobozi bwose kuri byose. Hanyuma bemera icyo kinyoma cy'uko badasa nayo, bemera ikinyoma cy'uko ngo bagiye gutangira urugendo rwo gusa nayo. Well, iki ni ikibazo gikomeye cyane. Buriya ni nayo mpamvu abafarisayo, aba banditsi barebaga abanyabyaha bati nibura ni twebwe twakabaye turi hafi yawe, ni twebwe twakabaye twicaye hafi aho, kuko nibura twe turasobanutse. Buriya kimwe mu byabababazaga byari ibyo bibazaga uburyo Kristo Yesu atababonamo abantu b'intungane n'abakiranutsi bafatiye runini sosiyete, bigishije iby'iyobokamana bakaba ari abantu b'ibihangange, kuki atatubonamo ibi bintu? None ahubwo agafata ba bantu b'abaswa badafite icyo bazi, badasobanukiwe, bakure b'abanyabyaha bigaragara akaba ari bo yiyegereza, kuki ataduha uwo mwanya w'icyubahiro niyo tunahangane, kuko twe nitwe turi ku rwego rumwe. So kuko biyumvishaga yuko ibyo bazi byagiye bibatandukanya n'abandi bose, n'abantu bubahiriza amategeko. Urabizi bageze kuza umwe ari kubwira Yesu ngo yiriza kabiri mu cyumweru atanga kimwe mu icumi, imihango n'imigenzo byose nyine byo Mose yategetse arabikora, kandi kubw'ibyo adahwanye n'abari abanyabyaha n'abakoresha b'ikoro. Abanyabyaha n'abakoresha b'ikoro bari baragorewe kuri aba bantu, mbese bikomparaga bigereranyije baturebye gukiranuka kwacu kurabarenze. Urumva kubw'ibyo rwose Mana, iyo mpamvu niyo nshingiyeho mvuga ngo uragira icyo ukora. Hari icyo ngombwa bariya bo ntacyo bagombwa kubera ububi bwabo. Look, niyo myumvire irwaye in fact yaje gukiza, kuko ntibari bazi gukiranuka kw'Imana uko ariko. Bibiliya ivuga ngo bihangiye gukiranuka kwabo kuko batari bazi gukiranuka kw'Imana uko ariko. So hariho guhusha intego, hariho guhusha intego yitwa gushidikanya ko bari mu ishusho y'Imana, bemera icyo kinyoma aho kugira ngo kibazamure cyabagushije mu manga y'icuraburindi aho bari bategereje agakiza kabafasha kuvayo. Uku niko guhusha intego, nibwo bunyacyaha Kristo ari kureba kandi ari kuvuga, ari kubona yuko nta wakwikurayo. Bajugunyweyo na Adamu, bari gukurwayo na Kristo ari we muntu wa kabiri na Adamu wa nyuma. Ukuri kuri ngo yari ari kuri misiyo bo batashoboraga kubona. Aravuga ngo ntabwo yazanywe no guhamagara abakiranuka keretse abanyabyaha.
Shalom, shalom.